Turabashuhuje twe mwese abadukurikiye kuri urubuga rwacu, urubuga Ukuriganza, urubuga mukunda kumvaho ibiganiro bya politike, ibiganiro by'ubusesenguzi muri politike yacu y'igihugu cyacu, ariko uyu munsi ntabwo aribwo turi bwibandeho, turi bwibande cyangwa se turi buganire. Hari abantu bari babinsabye bati uyu munsi hari ikintu tuzi kidasanzwe cyabaye kuri wowe uri kwibuka mu gihe mushize, mu byishimo mumaranye n'umuryango, nubwo nyine tutavuga ngo ni ibyishimo bihora, ariko nabwo ni ibihe byo gushima Imana kubera icyo gihe. Ariko nagira ngo mbasuhuze mwese abadukurikira bari mu majyaruguru, amajyepfo y'igihugu, abari mu burasirazuba n'uburengerazuba bwacyo, hanze yacyo, ndetse mu migabane itandukanye, uko mudukurikira mwese. Turi buganire rero ibiganiro byiza, turabagezaho ubusesenguzi bwiza, ndetse tubaha ubuhamya bw'ubuzima bwacu twagiye ducamo. Ubwo buzima rero nubwo butari bwibande cyane kuri politiki, ariko burya umunyapolitike burya ahora ari umunyapolitike, ntikaburamo, ntabwo kaburamo. Byose burya iyo ugenda mu nzira za politike n'ibibazo byose bari politike, nta cyatuma rero nako katari buzemo. Ariko hari ikintu biri bufasha abanyarwanda, hari ikintu bifasha urubyiruko muri iyo mibereho. Nta kindi rero ni imibereho, uko twagiye tubaho, ubuzima twagiye tubaho muri make bucagaguye mu myaka 6 tumaze dushinze urugo. Ubu ni ukuvuga ngo twujuje imyaka 6, ni yubile y'imyaka 6 dushinze urugo. Hano inyuma murahabona utwana 2 turi mu bitugu byanjye, ndaduhetse, ni utwana twanjye, na mama watwo arahari, hari ibyo ari gutegura nawe. Ariko reka natwo tubasuhuze. Jessica, ngwino usuhuze abadukurikiye. Aka niko kana gakuru kanjye, niko imfura, ariko reka nako kabasuhuze kanabibwire. Ndabasuje mwese mwadukurikiye. Ngaho babwire n'izina ryawe, ubundi egera hino kamera. Nitwa Mwizerwa Ganza Jessica. Nawe ngwino usuhuza abakurikiye urubuga rwacu, kandi abakurikiye urubuga rwacu. yego basuhuze. Cyusa Shekina. Yego kaba basuhuje nawe, Kabashuje nawe, kandi ukaba ubishimira. kamubishimira. Aba rero ni abana twungutse mu myaka 6 ishize mu rugamba tumaze iminsi turwana, urugamba rwa politike, urugamba rw'ubuzima, ndetse n'ibindi byose bigiye binyuranye. Ntago twabura kubishimira Imana. Harimo abari kuvuga, bari bubivuge wenda mu buryo bwinshi bunyuranye, ariko burya ibyiza tugomba kubishimira Imana, n'ibibi tugomba kubishimira Imana kuko nayo niko ivuga. Ariko mu by'ukuri nta cyatuma tudashimira Imana kuko ariyo muremyi wacu, niwo mucunguzi wacu, niyo itugenera, kuko niyo igena, nta kindi kigena muri byose. Mu myaka rero 6 iheze, ubu turayirangije, twayipfundikiye none. Ubu none ni itariki 18 z'ukwezi kwa 10. Mu matariki 17 twari twagiye mu rukiko. Abaheruka kera bibera mu murenge, ababiheruka kera byari ibintu byaberaga mu makomine, ndetse iba ari iminsi consecutive 18 tuba tujya imbere ya gusezerana mu rwego, imbere ya Nyagasani, imbere y'Imana, gusaba umugisha Imana. Rero igitekerezo cyo gushinga urugo kwacu, nanjye n'uwo twashakanye Irimine Raissa, ni Ineza Irimine Raissa washakanye na Mwizerwa Silva, tukaba twubatse rero urugo tumaze iyo myaka. Ese icyo gihe twatekereje gushinga urugo gute kugira ngo tubane tube tugejeje iyo munsi? Burya rero hari abantu batekereza ko gushinga urugo ari ibintu bakumva ko ari ibintu bikomeye cyane, bakumva ko ari ibintu bisaba ibintu byinshi, bakumva ko ari ibintu bisaba
ibintu by'akataraboneka cyangwa se mu by'ukuri bisaba ikindi kintu umuntu aba arengeje. Gushinga urugo rero kugira ngo witwe umugabo nuko uko uzi kurwubaka ntabwo turi busobanure mu kinyarwanda kuko hari abana mu buryo bugiye bunyuranye, nuko uba uzi kurwubaka. Ikindi kandi ni uko uba ufite intego yo kugira ngo uzabashe kungura isi, wungura igihugu, kuko isi itabyaye, abantu batabyaye, nta nubwo byaba ngombwa yuko abantu habaho kororoka. Nari mvuye mu Gihome, ni mu mwaka w'ibihumbi 2014, nari maze imyaka 3 mu Gihome, ariko mu kubayo mbere mu by'ukuri hari igihe twatekereza, kubera ko twari dutangiye urugamba rwa politike hano muri iki gihugu, umuntu agatekereza ati ibi ngibi byo kugira ngo umuntu azashinge urugo, umuntu yazabikora kera igihugu cyarabohotse bimeze neza, twishimye tumeze neza, ariko burya nta munezero w'isi. Igihe cyose umuntu burya ahora ari ku rugamba, haba mu bihe byiza haba no mu bibi, kubera ko iyo uri mu byiza uba uri no gutegura ibizaza. Byose rero ni urugamba burya kugira ngo urusheho gutegura ibintu bizagende neza. Mu by'ukuri rero icyo gihe turimo, umuntu iyo ahageze wenda adafite urugo nibwo atekereza akavuga ati habayeho kwibeshya, kubera ko hariya ni ahantu umuntu atekerezwaho n'umuntu umuri hafi cyane. Yego koko abarwanashyaka batwitagaho, ariko ababaga bafite ingo uba usanga hari ukuntu nanone birushaho kugenda neza cyane, ndetse n'izindi akitivite zikaba zigenda, ukumva abana barasura ababyeyi bikamutera morali yo gukomeza ubuzima, ukumva visite y'abana, abana baje koko ukumva urishimye, abana bakagira mu batabaga babafite rero nkatwe b'ingaragu, urumva ako gahinda ntikaburaga kuza. Niyo mpamvu umuntu yavuga ati nintaha, ningera hanze, ningera mu gihugu, iki kibazo umuntu azagikemura. Ariko icyo gihe habagaho no gusenga. Mu kugira ngo rero ushinge urugo hari ibintu tugomba kubanza kwitaho cyane cyane. Ntabwo ari uguhubuka, nubwo habaho urukundo, ariko ntabwo habaho guhubuka mu gushinga urugo. Habaho gutekereza uwo muzabana, ariko muzabana burya ashobora kudahura n'ibyiyumviro byawe cyangwa ibitekerezo byawe, ahubwo ukagenda ugapfukama imbere y'Imana ukamusaba Imana. Twaragiye rero, nanjye ntabwo nabibabeshya, icyo gihe ndi mu Gihome naragiye ndapfukama nsabaho, ndetse umubyeyi Bikira Mariya kuzampa umufasha cyangwa se umugore umeze nka we, wihangana nka we, kubera ko nawe yaciye mu bigeragezo byinshi. Kandi koko mpita ngira icyizere ko ibyo ngibyo bizabaho. Ubwo rero ntashye mu magorwa akomeye mu mwaka w'ibihumbi 2014, ntabwo byari ibintu byoroshye. Abari bubyumve wenda barihangana, ari imiryango, ari inshuti, ari abavandimwe, mbega habaho guca intege. Burya iyo ugiye gushinga urugo burya ni gakeya cyane usanga urwo rugo rutaburamwo ibibazo, ntabwo haburamwo ibintu by'inzitizi, ntabwo haburamwo abarutera imigeri cyangwa se abaza baguca intege mu buryo bwose. Tukibitangira rero urumva za ntege z'umubiri ntabwo ziburaho, cyane cyane haba mu nshuti, haba mu bavandimwe. Batese mukobwa, umuntu ugiye gushaka kiriya cyihebe, ni nako benshi banavugaga bati kiriya cyihebe kirirwa gihora mu buroko, kiriya cyihebe gihora mu bibazo, icyihebe kitagira akazi, nuko nguko baba batwita. Mbega muri makeya urumva muzabaho mute? Icyo ngicyo rero ntabwo kigeze kibura, ntabwo umuntu yabura kubitekereza cyangwa se kubivugaho, uko kumuca intege. Urarangije kwiga, urangije kaminuza, nkaho washatse akazi, ugiye kwirirwa wirukanka inyuma y'umuntu uzahora mu bibazo, uhora umwirukankaho n'inkono ishyushye. Ariko mu by'ukuri burya abantu bavuga Imana nayo hari icyo iri gupangira abantu. Izo rero zari inzira za mbere zo guca intege kugira ngo ntazabasha kugira urugo. Ariko ibyo bintu nashimira cyane cyane umutegarugori wanjye, umufasha wanjye, cyangwa se uw'Imana yangeneye, kuko icyo kintu yagitsinze. Muri byose yaravuze ati haguma urukundo, kandi nawe kuba
yariyemeje agahangana akemera gufata iya mbere, akiyemeza guhura n'ariya magorwa yose, akavuga ati nzemera mfungwe, nzemera mbikubitirwe, ariko abanyarwanda ibibazo byabo birangire, ntago nanjye nabura kumushyigikira cyangwa se ngo mbane nawe. Icyo kintu ndakizirikana kandi ndakimushimira. Ati nubwo nabaho ndi mu buzima bumeze bute, nubwo nabaho ndi mu miryango imeze gute ikize, ifite ibyo kurya, ariko nzemera ngendane nawe, ndyanane nawe ubuzima bubi, turyane umukungugu, turyane ibyo azarya, nawe urara mburare, nafungwa mfungwe, nakubitwa nkubitwe, ariko nawe ni umuntu nk'abandi, ndamuzirikana. Twarawubanye rero kuko twari twaranakundanye kera, twari dufitanye urukundo ruri porofo, ruva guhera mu mashuri yisumbuye kuzakomeza dushyize gahunda zacu mu bikorwa. Urumva rero umuntu wagushyigikiye gutyo, nawe nta cyatuma utamushyigikira cyangwa se ngo umurate. Nawe ari mu bantu navuga b'intwari kandi nanamuratira abandi. Hari abajya rero bavuga bati abagore b'intwari, ariko nawe ndamushima nkurikije izo ntege nke, ubwo buryo yaciwe. Abakobwa benshi rero mu iyi si cyangwa se muri iki gihugu ni abamaterialiste, ni abantu bareba cyane bati tuzajya hari akantu, ariko we ntago navuga ngo yakurikiye ako kantu nk'uko babivuga cyangwa se ubwo butunzi, kuko ntabwo nari mfite, nta nubwo nanigeze, nta nubwo nanafite. Ahubwo icyo dufite ni umutima mwiza wo kubaka urugo ndetse no kubaka abanyarwanda no guharanira impinduka. Ntago rero yigaragaza mu bintu byabo byose bya politiki, ariko mu by'ukuri uri kumwe n'umunyapolitike burya nawe aba ari we, nawe nabimushimira. N'izo nzira rero z'umusaraba, hari n'abambwiye icyo gihe bati ubwo bukwe rwose ntago twagutwerera kuko turahamya yuko butazaba, kuko ntabwo umuntu w'umunyapolitike, ntabwo ari umuntu nkawe tuzi bazemera ko buzaba. Ariko nkababwira nti buzaba mu izina rya Yezu, kandi Yezu yarabwemeye buzaba. Icyo gihe byarabaye kandi biraba. Ni inzira nyinshi rero. Hari n'abavugaga bati kuva ugiye gushinga urugo birarangiye, gahunda za politike zirarangiye, ntabwo uzongera gukora politike, uriya azaza ari ikigusha. Mbega intege, uburyo bwinshi bwo guca intege, uburyo bwinshi bwo kugira ngo habeho gutuma ibyo bintu bitaba, gutuma urwo rugo rutubakwa. Ibyo byose byo twavuga ko byari biriho, ndetse n'aba hafi nzi ko ibyo bintu byabaye, ariko byose bica mu nzira nziza uko Imana yabyifuje. Rero burya inzitizi zigenda ziba nyinshi, ariko se mu kubaka urugo hasabwa iki? Bigendera kuki kugira ngo urugo rurusheho kuba rwiza? Burya umunyarwanda yaravuze koko hari abanyarwanda bakunda kwita abana babo ariko bakurikije uko imibereho yabo imeze cyangwa se uko ingo zabo zababeranye. Ugasanga nk'umuntu yohise umwana we ngo rwubaka ubone, ariko burya kurwubaka ukabona ni uko nyine urugo rubamo ibibazo byinshi biba bigiye binyuranye. Hari ababana bashyamiranye muri iyi minsi, ngira ngo mugenda mubyumva cyane cyane mu Rwanda, aho usanga bakubitana amashoka n'ibindi, ariko mu by'ukuri icyo nacyo ntabwo twabura kugishima Imana yuko nta n'uraryo undi kinyunguti. Wenda kurebana igitsure nta wavuga ngo ntibibaho, ko ntabwo bibura kuba, ariko mu by'ukuri ntabwo byabaye birebire ngo bibe byaba inzitizi zo gukomeza ubuzima ndetse no kubana neza mu mahoro. Mu by'ukuri kubana neza mu rugo, kubana neza n'uwo mwashakanye, ni urugero rwiza ndetse rushobora kwereka umuntu uwo uri we, kwereka umuntu ufite icyerekezo ndetse uzanagira na sosiyete neza. Kubana rero neza n'uwo mwashakanye bisaba kwihangana ndetse no kwihanganirana. Yego koko bajya bavuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe, ntibijya bibura, ariko ikintu kigomba kubaho mu buzima ni ubwenge, ni ubushishozi ndetse n'ubushake bwo kugena ahanyu hazaza. Umwe iyo azamutse mukirinda kuzamukira rimwe, ntikabura
ariko undi akaruceceka akituriza akabyihorera. Ikindi ni ugufashanya mu rugo. Abagabo kenshi cyane cyane mu muco nyarwanda twagiye tubibona, ugasanga nk'umugabo niba afashe nk'isahani ari koza, niba nk'umugabo abashije nko gufata imyenda agafura, umugabo akajya kuvoma, umugabo agateka, baturiya mugabo umugore yaramuroze. Ibyo ngibyo ntabwo bijya bibura, ariko izo mvugo nk'izo ngizo, ariko nagira ngo mbabwire yuko byanze bikunze ibyo ngibyo bigomba kuba. Iwacu mu rugo rwacu dufatanya imirimo yose, yewe imirimo yose, kuko hari igihe umugore arwara ukaba wakora n'imirimo n'iyo ngiyo bita nta n'imirimo ya kigore ibaho. Hari imirimo yose burya muba muyisangiye, kuko muba musangiye ubuzima, muba musangiye umubiri, muba mwarasezeranye kubana mu bihe byiza byose n'ibibi. Umugore ashobora kunanirwa ugafata amasahani ukayoza, si na ngombwa yuko unanategereza ko ananirwa kugira ngo woze amasahani, kugira ngo uteke, woze umwana, umusasire, aryame. Ibyo byose ni ibintu bigomba gukomeza urugo no kubana neza mu rugo rwanyu. Izo rero babyita gufashanya no kubanana hafi. Ibyo biba iwacu, kandi muri iyo myaka yose byagiye biba, bituma noneho muri wa mubano wacu, muri kwa gusaranganya ubuzima, bigenda bibaho. Hari ikintu nanone abantu bakunda kwibaza cyane cyane, urabona mu rubyiruko rw'ubu ngubu cyane kibaho, ari nayo nama wenda ndi kubwira abantu nti kubana ntabwo bisaba ibintu bya mirenge, nta nubwo binasaba ibintu byinshi. Kubana rubyiruko mbabwire, cyangwa se uwo ari we wese, bisaba kuba nawe daboro hari ahantu buri. Abantu benshi ushobora kuvuga uti ibyo ari byo byose nkeneye urubavu rwanjye. Hari igihe rero urubyiruko ugasanga aranifashije, ariko akavuga ngo kubera ubuzima buriho ntabwo nshobora kuzana umugore. Ariko muri kwa gutekereza kwe gukeya, wenda ugasanga ahubwo kugira ngo azane uwo ashake mu buryo nyabwo, ugasanga agiye gutera inda. Kwa gutera inda agiye gutera umwana w'abandi inda, umwana amushyize mu miruho yo kwirirwa yitwa ikivumi iwabo, bati wabyariye iwanyu, wa muhungu akagenda yiruka gutyo. Ariko mu by'ukuri ntatekereze depanse agenda atamwa abo bakobwa, abamusura ati ngiye. Kandi umuntu niba agusuye umuhaye amafaranga ya tike, umuhaye n'ibindi, ariko ukavuga uti sinzabasha gutunga umugore, kandi utari gutekereza ibyo uri guta nk'ubwo buzima. Ntabwo rero abagore ari ibisambo, abagore n'abana beza ni n'ababyeyi. Ni nayo mpamvu Imana yabahaye kubyara, kubera ko ari abantu boroshye kandi boroshye ubuzima, banitanga. Mwa bagabo rero mwebwe, cyangwa mwa basore mwe mugira ikibazo ngo bazabaryana byinshi, kuko muzazana ari uko mufite byinshi. Ntabwo barya byinshi, yewe n'iyo bibaye ngombwa ko biba bike baranaguharira iyo babona ubishaka, nta kibazo cyabo, kandi bagaharira n'abana kubera ko baba bakunda. Niyo mpamvu rero babita ababyeyi, ba mama b'abana bacu. Na ba mama rero mwagiye mubibona, mwagombye kuba mwabaheraho urugero rwiza, kandi urugero rufite intego n'umurongo. Ibintu rero byo gukora ibyaha, cyane cyane ibyaha by'ubusambanyi, nibyo bituma nanone nacyo abantu bakirebaho. Hari abavugaga bati mwizerwaho kugira ngo ushake umugore wakagombye kugenda ukareba uburyo wibyarira ahandi, ariko urugamba rugakomeza. Ntabwo urugamba ruhagarikwa nuko ufite umugore, ahubwo urugamba rurakomeza, kubera ko aba akugwa mu bitugu kandi akugaragiye, uhura n'ibibazo akagukanda cyangwa akanaguhumuriza utari wenyine. Hari ababitekerezaga gutyo, ariko muri kamere yanjye icyo cyaha ntabwo njya ngikunda, nta nubwo njya ngishyigikira. Buri ikintu kiguteranya n'Imana cyose kiba ari ikintu kibi. Urubyiruko rero mw'ubu ngubu, kuri ubu, ni ibyo ngibyo bibereyemo, ni muri ya maraha y'ubusambanyi. Nagira ngo rero mbabwire nti ibyo bintu byo kwirirwa mwanduza igihugu cyacu, mwanduza mugiteza iyo mivumo n'iyo mikoshi y'uburaya n'ubusambanyi, mwa basore mwe mugerageze ubushobozi bwanyu mufite. Nababwiye yuko, kandi ndababwira yuko nta bushobozi bubaho kugira ngo ushinge urugo. Hari n'abahembwa amamiliyoni n'amamiliyoni byananiye,
hari n'abagejeje mu myaka 50 ye birirwa batera inda gusa ati nzatera inda ndongora umugore ari externe ataha iwabo ajya aza akora ibagenda. Iyo ntabwo ari umuco mwiza. Burya tuba tugomba kubahiriza rya sezerano ryo kubana akaramata, kuko niryo Bibiliya ivuga, niryo Imana isaba, ni nabyo idukangurira kugira ngo tuzabashe kugera ikirenge mu byo yifuza. Ntabwo rero haguma ibintu, ahubwo haguma umutima mwiza. Kandi burya sosiyete ahanini yubakwa n'iki? Yubakwa na famiye, yubakwa n'imiryango. Imiryango rero isaba ngo ababyeyi bombi bafate abana babo babahe uburere. Ababyeyi rero nta bandi, ni umugore ni umugabo bazabyara abana, bakicara bakababa hafi bakabaha bwa burere. Uburere rero kugira ngo babugire nuko muzababa hafi mukabigisha. Abana ntibate umuco, mukabigisha umuco, tukabigisha gukunda igihugu, tukabigisha gukora neza, kubaha Imana, gusenga. Ibyo byose rero mugomba kubikora mubibabwira, ndetse tunanabishyira mu bikorwa kugira ngo imiryango yacu irusheho gukomera. Ni ibibazo rero byinshi usanga bigenda bigaragara mu miryango, bikagaragara mu miryango y'abakire, bikagaragara mu miryango y'abakene, hose bigenda bigaragara kuko tugenda tubyumva. Ariko mu by'ukuri icyo tugomba koroherana, n'icyo navuze, tugomba koroherana hagati y'abashakanye mu miryango yacu, ni uburyo bwo kumvana. Umuntu akumva igitekerezo cya mugenzi we. Niba mugenzi wawe akubwiye, niba uwo mwashakanye akubwiye ati ahangaha urambangamira, ahangaha ntabwo umbwiza ukuri, ntabwo umbwira ibingibi, ndifuza ko byagenda gutya, ukamwumva kandi koko ukamukemurira ikibazo. Hazaho ikibazo cy'amahane cyangwa iki, hakabaho koroshya umutima. Burya ahanini iyo umuntu amworohereje umutima, hari igihe asubira inyuma akareba ati kuko nanjye nari nibeshye, umubano ugakomeza. Bategarugori rero mwabadamu mwe, niba umugabo aje yarakaye cyangwa se yahuye n'ibibazo byinshi, hari igihe aba yahuye n'ibihombo binyuranye, numubwira akagushihura, wihangane umugushe neza, umubwire, umukore mu bwanwa, umwegere, umubwire uti mugabo nkunda, mugabo umeze gutya rwose bimeze bite. Nubona atari kubyumva neza, witurize gakeya, ejo uzarebe uko azaramuka, cyangwa mu minota mikeya hari igihe azakubwiza ukuri. Nawe rero wa mugabo we, nubona umugabo ureba bigenze gutyo, hari igihe aba yumvise ibintu bitari byiza mu miryango ye n'iki, nawe umwumvure ko atari mwiyeta, ahubwo urusheho kumuba hafi kugira ngo abashe gukira ibyo bibazo arimo. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo twifuza ko abantu babana mu mushiha cyangwa se babana. Ahubwo nugira ikibazo wumva aricyo, hari uko wumva utameze neza mu mutima wawe, uzubibwira uwo mwashakanye, kuko Imana iba yarabibwiye iti, yarabahaye umurongo. Igihe muba mwaramanitse ukuboko n'ikiganza mukambikana impeta, musezeranye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko, burya hari icyo muba mwemeje. Kandi icyo kintu muba mwemeje mu by'ukuri kiba cyamaze kwiyandika. Nta gutatira rero isezerano, nta no gutatira igihe icyo gihango. Hari n'ababana rero batubahirije ayo mategeko, yaba amategeko agendanye n'umuhango w'idini cyangwa se amategeko ya leta. Ibyo nabyo kuko biba biteganywa, ko biba biteganywa n'amategeko y'amadini murimo, amategeko y'igihugu, ibyo nabyo biba bigomba kubahirizwa. Ariko bitabujije yuko igihe mutarabasha kubona ubwo buryo bwo kubyubahiriza, nabwo burya muba mwaramaze kubana mu buryo bumwe, muba mwaramaze guhuza amaraso, kubera bwa buryo bwo kubaka rwa rugo rwanyu, gutera za mbariro zanyu mu buryo bw'umubiri, bityo mukaba mwaramaze guhuza amaraso, mwaramaze guhuza n'ibyiyumviro, kuko muba mwungurana byinshi. Ariko mukazatera ya ntambwe kugira ngo muzagere imbere y'Uhoraho, bityo munasabe umugisha. Abasenga abagatulika musabe umugisha, musabe umubyeyi Bikira Mariya bubakire nk'uko yubatse urwe, kandi n'ibigeragezo yagiye acamo akabyihanganira. Musabe Imana ishobora byose kugira ngo irusheho kuboherereza marayika murinzi n'abandi bose. Ibyo nta kindi rero, burya ibanga ryo kubaka urugo rugakomera nta rindi, ni ukumvana, umuntu akumva mugenzi we,
ni ukubana neza mu mahoro no kubabarirana, ariko ikiri imbere ya byose ni ugufata igihe mukicara mugasenga niba ari ishapure mukayivuga, niba ari rozari mukayivuga, niba ari ndakuramutsa mariya mukayivuga, niba ari andi masengesho agendanye n'amadini ari abayisilamu ari iki, byose mukicara mugasenga mukambaza Imana, kuko burya nayo igenda yegera abari kumwe. Iyo mwamaje rero guhuza wa mubano mwiza muhuriyeho n'isengesho, musigara muragiwe n'Imana. N'abantu bazahura batukana rwose ntago bijya bigenda neza, niyo mpamvu bihoramo ibyo bibazo. Kandi icyo gihe kajemo ko gutukana cyangwa se ko kutumvikana, mukicara mwese mukareba uburyo mukemura ibyo bibazo. Ari nabyo bindi rero nagiye mbabwira, kutikanyiza hagati y'uko muri, ariko kwa kumvana rero kandi no gufashanya. Nturebe ngo iyi mirimo igenewe umugore, igenewe umugabo, ukareba aho umugore yananiriwe ukamufasha, kandi ntutegereze ko azavunika kugira ngo umufashe, ahubwo mugafatanya kugira ngo byose mubashe kuzabigeraho, kugira ngo mubashe kwiyumvanamo. Ntabwo bitangaje rero kubona umugore yaba ari kuvunika, wenda agiye kuvoma aravomayo, ukagenda ukamutwaza ijerekani, si na ngombwa yuko anajyayo, nawe wanajyayo. Cyangwa se ari koza abana, uti kuva uri koza abana reka noza amasahani, kuva uri guteka ibireka mpata ibirayi, gutyo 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 gutyo. Uko ni kwa gukomeza bya byiyumviro no gukomeza wa mubano. Ntabwo rero nta gisuzuguriro kiri aho ngaho mu kuba mwahuza iyo mirimo, mu kuba mwakora iyo mirimo yose. Mu by'ukuri rero hari abavuga bati inshingano zacu, kuko dufite umukozi, dufite umuntu utugenera ibyo byose, ariko nanone mu rugo hari igihe namwe muba mugomba guhana, mukavuga muti umugore none muri weekend hari nk'abafite akazi, reka ngende ntegurira umugabo aho kurya keza umukozi yo kugakoraho. Umugabo nawe ati reka nkore surprise ariko ngiye nkatekera umugore nkanamushyira ku meza. Ibyo byose ni bya bindi bigenda byubaka rwa rugo neza, bigenda bikomeza rwa rugo neza. Nta rindi banga rero, nta kindi ahubwo ni umubano mwiza. Habaho rero ibibazo by'ubukene bishobora nanone gutandukanya abantu, cyangwa se bikabateza umwiryane, ariko mu by'ukuri icyo ngicyo abantu bakagombye kumenya ko bagisangiye. Niba cyaje mu rugo rwanyu, icyo mugomba kumenya ni uko mwabaye amaraso amwe. Ntago rero umugore ntuzashihure umugabo ngo ni uko umugabo atabashe kubona ubushobozi nk'icyo gihe, cyangwa umugore nawe ntuzashihure umugabo ntuzashihure umugore ngo ni uko hari icyabuze mu rugo kubera ko waguye mu bihombo cyangwa byagenze gute. Ahubwo muzicare muvuge muti Nyagasani Mana yacu, Mana waturemye kandi Mana twambaza igihe cyose, ibibazo byacu ni ibi n'ibi, dufashe. None nimuyisaba ejo izabaha, cyangwa ejo bundi izabaha. Mu bukene mubanemo, mu bibi mubanemo, mu byiza mubanemo, nk'uko muba mwarasezeranye yuko muzabana mu byiza no mu bibi. Icyo gihe rero Imana izahora hafi yanyu, izahora hafi yacu, izahora hafi yanjye ndetse no hafi yawe. Ibyo byose rero bishobora gufasha abantu. Nabivuze rero, abakene bashobora kubana nabi kimwe nuko bashobora kubana neza. Abakire bashobora kubana nabi, ariko akenshi ikindi nanone kijya kibangamira abantu, kijya kigunda kubangamira ingo, ni ugucana inyuma kw'abantu bashakanye. Ese ubundi muba ubu muca inyuma, icyo uba ugiye kureba ahandi udasize iwawe ni iki? Ushobora koko kubikora wenda bitewe n'uko wabaniwe nabi n'uwo muri kumwe, ariko ntimukajye mutegereza yuko mubanira nabi, ahubwo nakubanira nabi cyangwa ari icyo udasobanukiye kuri we cyangwa cyakubabaje kuri we, mwicare mugikemurire aho ngaho, bityo mwishime, museke, mubyine, musenge Imana ikakomereza umutima wanyu. Icyo nacyo rero kijya gikunda kuba nk'ubwo buryo. Ikindi ni uguhishanya, kwa gupfunyapfunya. Umugabo ugasanga wenda umugabo uburyo yinjije umugore ntabimenya, ariko mu by'ukuri ikintu mwagombye kumenya,
umugore ugasanga ibyo yinjije umugabo ntabimenya. Icyo mwagombye kumenya ni uko hari imyaka uba uri kugeramo, cyane cyane iyo umaze kubyara, burya ntabwo uba uri kwikorera, wowe uba urimo uri kurenga. ariko muri kwa kurenga abo mwabyaye baba bari guhinguka, nibo rero muba mugomba kwegeranyiriza, nibo mugomba gushyirira hariya, nibo muba muri gutegurira. Hari igihe ushobora guteganya ngo uri gupfunya uhishe umugabo, ejo ugapfa ukabihomba, na wa mugore na wa wundi mwashakanye ntabibone, n'ababana ntibabibone, kandi aribo muri gutegurira. ubwo busambo rero bwo gukurura wiyegereza usiga abandi heru heru, nabyo biri mu bintu bidakomeza ingo. ariko ndumva twavuze byinshi, twanabahaye ingero nyinshi, mbaha n'ubuhamya bwinshi, ariko ntago twakwinjira muri detaye ngo tuvuge ubuzima. ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ngo twaciye ngo mu buzima bwiza mw'iyo myaka 6, kuko se nta nubwo nanavuga ngo ni bwiza, kuko ubuzima bw'umunyapolitike utavuga n'umwe n'ubutegetsi mw'uru Rwanda ntawe utabuzi, nta n'isi yose itabuzi. kuko igihe uri we ntiwabona akazi, umugore ntiyakabona, cyangwa se ndetse n'ufite abana kukabona biragoye, azi ko hari icyo bizamarira uwo muryango. ariko ntabwo biba bivuze yuko badafite ubwo bushobozi. wa munembyi ni wavuze ati ayo mashuri mudusaba twarayarangije, ibyo biki byose bakaminuza n'ibiki twarabirangije, ariko wabirangiza nubwo warangiza dogitora mu gihe uri mw'ubwo buryo, ndumva ibyo ngibyo rwose hano bitabaho. ahubwo ni kwa kundi mbabwira nti hagomba kubaho kwihangana no gukomeza urugamba, kuko n'ubundi iyo uri mu rugamba ntabwo uririra kuzarya neza cyangwa se kuzanywa neza, ahubwo uba uvuga uti nzishima nageze mu byiza ndi guharanira, kuko n'ubundi buri guharanira kugira ngo ikibi gikurweho. ntabwo rero ubuzima bwigeze buba neza, ariko gusa twashimira nk'umuryango, twashimira nk'umuryango wacu, twashimira abantu bose, impirimbanyi zose n'abandi banyarwanda bose bagiye batuba hafi, cyangwa se twagiye tubana mu buryo bwose. inshuti n'abandi bose bagiye batuba hafi, bakavuga bati bariya bantu bakora nk'abihaye Imana, nk'abapasiteri, biriya abandi bati biriya byihebe, reka tugire gutya. nabo nabashimira rwose, kandi navuga nti mukomere aho muri, kandi mukomerezaho. dukomeje rero dukomereje ku rugamba rumwe, ariko mvuga nti guhera mu bukwe bwacu, guhera twatangira gutekereza gushinga urugo, ari abaduhaye intwererano, ari abadufashije guhera icyo gihe kugezana n'ubu rwose, aho umuntu ari hose ntago nabarondora. hari n'abo ntanakekaga yuko babikora, ariko bagiye babikora. abo ndabareba, nabo baraba bankurikiye, aho uri nawe wishimye. kandi guhera icyo gihe cyose natekereza nti ngiye gushinga urugo, ndavuga guhera ku ntwererano n'ibiki byose kugezana n'ubu, aho uri hose uvuge yuko ngutekereza kandi ngushimira kandi nkuzirikana aho uri hose, kandi nakubonyemo nk'umuntu w'umugabo, nawe ukomeje kubana natwe n'umuryango wacu, natwe tukwita ko uri umuntu w'umugabo, kandi tugushimira. mu by'ukuri rero gusenga no kuririra Imana byose ari cyo bikingura ku ijuru. nkaba rero narangiza mbabwira nti mukomere, rubyiruko nirwo mbwira cyane. hari ibintu byinshi bigenda bibabaza Imana, mureke gukora ibintu bibabaza Imana, cyane cyane ibintu byo kwirirwa. urabona urubyiruko rwinshi cyane cyane uzasanga abana bahetse utwana dutoya, uzasanga abana b'abakobwa baterwa inda. hari abakobwa bacu, urubyiruko rwacu, muharanire ko igihugu cyatera imbere, muharanire yuko ikibuza iterambere cyose cyarandurwana n'imizi, bityo twishime twese mu gihugu cyacu. ariko ubwo buryo bwo kuvuga ati aho kugira ngo nshinge urugo reka ntere inda cyangwa nterwe inda kugira ngo ibibazo bikemuke,
buryo mu by'ukuri umukobwa wese aba yifuza ko yajya mu rugo, akenshi ntabwo baba bifuza ko baterwa inda ngo baherwe iwabo, ariko umusore kuri iki gihe arifuza ko yatera inda kugira ngo akwepe yumva ko ari ibibazo. Nta gushinga urugo ari ibibazo, gushinga urugo ni ibisubizo, kandi Imana nayo iravuga ngo umwe biragoye kumwumva ariko hari babiri mwese nzamanuka nsange mbane namwe. Musore, shinga urugo utitaye yuko ibibazo bihari, kuko n'ubundi ibibazo warushinga utarushinga uzahura nabyo. Nubona uwo muhuje ibibazo, Imana izahaguruka izibafashe kubera ko muzamuyisabira hamwe, bityo mukomezanye rwa rugamba rwo kurwanya bya bibazo, aho kugira ngo uzakore Imana mu jisho ujya gusambana kugira ngo utere inda, bityo ngo ni ukugira ngo ntabwo ibyo bibazo biba bikemutse, ahubwo biba bikemukiye mu cyaha, kandi icyaha Imana yanga urunuka. Nawe rero uwo ari we wese aho uri, burya gukora uri gukorera mu cyaha niho imigisha itava. Tubabarire bashiki bacu rero, tubabarire aba bana bacu b'abakobwa b'urubyiruko, guhora tubabuza ejo hazaza, ahubwo dushaka uburyo twakwegerana. Nibyo rero navuze yuko iyo umuteye inda umuteye imiruho kurusha uko wamuzana mugafatanya kandi mugakorera hamwe, bityo icyo mwiyemeje mukazabasha kukigeraho muri wa mutima mwiza. Tugire umutima mwiza rero w'urukundo, two kugira umutima wo kwikunda, ahubwo dukundane twese. Icyo mugenzi wawe wumva cyamubangamira ukirinde, icyo wumva cyose cyabangamira mugenzi wawe ukirinde. Ni mw'ubwo buryo rero n'ingo zigomba kubakwa. Ababa ngo ntazibana zitateranya amahembe bantu bashakanye, ariko uko guterana amahembe mwo kumera nk'inka, ahubwo mumere nk'abantu Imana yahaye conscience. Mujye muri bya byumviro byanyu, mugende mutangirire ku mizi ya mbere, mukirebana akana ko mu jisho mukiri bato, mukitana shushu sheri, bityo aho ngaho bihite bigaruka, mujye muri rwa rukundo rwanyu ahubwo rugurumane, bityo muzarebe ko mutazishima kandi ngo zigakomera. Byaba byiza rero ngo zacu zose zirimo ibyishimo kandi tugakundana nyabyo. Mukobwa rero nawe musore, wikurikirana umuntu umukurikiranyeho koko ka kantu navuze, akantu nta kandi niko basigaye babyita, umukurikiranyeho ubutunzi, ahubwo mukurikiraneho yuko hari icyo ushaka kugira ngo wubake sosiyete y'u Rwanda, ubyare, muzororoke, muzabyara abanyarwanda baba benshi, bityo bya bindi umukurikiraneho ahubwo mwegerane mubishakane, bityo bizagwire bibe byinshi, bizabagirira akamaro, bigirire n'abana banyu akamaro, bityo murusheho gukomera no kuramba. Nkaba rero narangiza mbabwira nti mukomere, kandi abatwifurije umunsi mukuru mwiza, abatwifurije anniversaire nziza y'imyaka 6 ni yubire, twabashimiye mwese, kandi n'abazakomeza kuyitwifuriza. Ubu ngubu twavuga yuko twebwe kubera ko ibyishimo tubihorana, turongera tugasubira inyuma tugahera kera, turimo turambagizanya, tugikundana tukiri mu masegonderi tugitangira. Ubu noneho natwe twavuga ko iyi minsi turi mu kwezi kwa buki. Abadusura rero mu kwezi kwa buki ni karibu iwacu, turabakinguriye, imiryango irakinguye. Kandi mbabwire ngo urugo rwacu, urugo rwa Raisa n'urugo rwa Silva, ni urugo rw'intangarugero, twifuza ko ruzaba intangarugero koko nyantangarugero, kandi twese turishimye, turanashima n'Imana igihe cyose, kandi tunanayisaba kugira ngo ikomeze iturinde, ikomeze idufashe nk'uko yadufashije mu myaka 9, iturinde ibyago byose n'ibibazo byose bigenda biba. Abanyarwanda harimo ibibazo byinshi binyuranye, ariko Imana ibiduhuje kandi biturinde, kandi twizeye neza 100% ko izakomeza kubana natwe mw'ibi bihe. Nawe aho uri hose rero ukomeze usaba Imana kugira ngo ukomeze urugo rwawe, kandi ndabashimiye mwese, mukomeze mudukurikire kandi mubana natwe. Byari ibiganiro byacu rero ndangije mbifuriza ibihe byiza, ariko mbabwirane
abatwibazaho, abatekereza ukundi, abo bose uzagira ikibazo azaze atubaze, turasubiza kandi tukubwirishije umunwa wacu. Rwose inzira nyinshi umuntu yagiye acamo zinyuranye, ni nyinshi, ariko gusa icyo dushima Imana ni uko ubwo buryo bwose igenda idufasha tukaburenga. Ndabashimiye rero, mukomere kandi mugubwe neza aho muri hose, muhorane icyubahiro cyanyu, muhorane impagarike n'ubugingo, kandi mukomere ku ijambo ryanyu, kandi mukomere ku Mana yanyu ari nayo yacu. Imana ibahe umugisha.